turabasuje inshuti bakunzi bacu, twishimiye kuba turi kumwe uyu munsi na famiye ya pasiteri. Nk'uko mubibona turi mu muryango, tubahaye ikaze rero namwe famiye pasiteri. Dushimira abakunzi bacu, njye nitwa Theogene n'uwiringiye Imana, turi kumwe n'abantu mumaze kumenyera cyangwa se munazi. Muraho neza pasiteri? Muraho Theo. Yego, turi kumwe na mama pasiteri. Yes, ashimwe cyane. Isaha imbazo. Amen. Amen. Uyu munsi tugize navuga ngo amahirwe yo kubona uburyo bwo kuganira. Imana ishimwe. Turaza kuganira ku bintu navuga bibiri, turaganira kuri famiye ya pasiteri, turaganira ku buzima. Hari ibintu abantu benshi babibaza kuri famiye yanyu, ariko noneho tunaganire icyo nakwita urugendo, uburyo bwo gukira ndetse no gufashanya mu gihe hari ibintu bibonetse byakomerekeje mugenzi wawe, mu bo mubana, cyane ko ari nabyo pasiteri azwiho na madamu ibazwiho mu gufasha cyane imiryango. Uyu munsi nibyo turi buze kugarukaho tuganira, ariko nawe zimbaza amakuru. Imyaka 16 irashize mu bana, ni story ndende, ariko hagati aho ngaho isabukuru nziza kuri pasiteri. Turacyari muri anniversaire ya pasiteri. Mama pasiteri, umunsi bwa mbere umenyana na pasiteri hari ryari? Ni kera, ni nko mu mwaka w'2000. Ndumva aribwo namubonye bwa mbere, ariko we ntabwo yambonye, ni njye wamubonye. Wamubonye? Namubonye ari kubwiriza. Yari kubwiriza ahantu muri famiye. Ni groupe naririmbagamo yitwaga messianique. Twari turi kumwe, hanyuma baranjyana, ariko banjyanye bagiye kunyereka umukozi w'Imana wavuye i Burundi. Nuko nagiye ahantu muri famiye tuganiza ijambo ry'Imana, naho namubonye. Wowe na mama pasiteri wamubonye ryari bwa mbere? Namubonye nyuma yaho gato. Ntekereza ko twari twagiye mu ivugabutumwa, naherekeje iyo groupe messianique yagiye kuririmba, nibwo namubonye. Uyu munsi reka tugaruke ku rukundo rujya gutangira, byaje bite? Turaruvugaho nanda bitari birebire, ariko rujya gutangira byaje bite? Ibyo byose umusore wese abashaka kurongora ni icyifuzo cya buri wese, niko nanjye nari ngifite. Ntekereza ko nawe nicyo yari afite. Hanyuma nyuma y'urugendo rwo gutegereza uwo muzabana, usenga Imana iguha amasezerano, byageze igihe turahura. Nanone duhuriye mu murimo w'Imana, hanyuma turakundana, turabibwirana, dutangira umushinga. Mama pasiteri, wari ufite ibimenyetso se bimwe byacu by'abarokore? Yego, kuko nari nsanzwe n'ubundi nkunda gusenga, Imana yaranganirizaga. Kandi icyo ni ikintu umuntu asengera. Kandi ugakenera kumenya icyo Imana ibivugaho, cyane ko abari bantoje gusenga bari babinyigishije uko umuntu asenga. Ubwo rero nari nabisengeye kandi Imana yari yanganirije. Ibimenyetso byari bimeze bitugwa? Nari mbifite, nzi neza ko ari we. Kandi muri icyo gihe Imana yari yahagaritse abandi bose, nta wundi wazaga kumbaza. Nari mfitanye gahunda na Yesu, mbega nari mfitanye gahunda na Yesu kandi iri serious. Rero bimenyetso nta bindi ni uko mu nzozi naramubonaga, yaransuraga mu nzozi akanganiriza, akambwira amakuru y'iwabo, akambwira uko iwabo hameze, nyine amakuru menshi. Ibyo twari kuganira byo nabimenyaga nsinziriye. Pasiteri, ntabwo byabaye nk'ibikugora ko mu muco y'abantu tuzi y'abakobwa n'abadamu ntabwo apfa guhita yemera, ariko wowe ntibyagoranye pasiteri? Mu by'ukuri ntekereza ko wenda araza kubyivugira, ariko birasa nk'aho Imana urumva yamvunyishirije cyangwa yandambagirije mbere. Ngira ngo ni urugendo wakoranye n'Imana imyaka myinshi nk'itandatu. Urumva ko twaje guhura hageze. Mu by'ukuri ntabwo habayemo kugorana cyane. Iyo nyine umukobwa w'umurambagiza ntahita avuga ngo yego ndemeye, ariko iyo asanzwe afite ibanga yibitseho ntabwo bigorana. Guhuza ayo makuru rusanzwe ufite no kuyahuza n'icyifuzo cye byakugendekeye bite mama pasiteri? Mu mutima wanjye nyine byari byiza cyane. Byari byiza kuko burya hari igihe ugira amakuru ukajya uyoherereza kuri Satani, ukavuga tereka ntabwo ari Imana iri kunganiriza, ubu ni Satani ushaka kuntesha umutwe.
rero iyo ubonye bigiye kuba nkaho bya bintu ari ukuri ntubura kumva kantu k'umunezero mu mutima ahubwo ati uzi ko bya bintu bigiye kuba bya bintu uzi ko atari ukuvangirwa rero mu mutima wanjye nararishimye kuko nabonye ko ntavangiwe mbona ko Imana igiye gusohoza ibyo yanganirije iyo myaka yose ariko nyine ntabwo uhita ubyerekana nyine bihagararaho ariko muri njyewe nari mfite umunezero mwinshi kuri ya kwihagararaho ubona nta mahirwe byatesha abandi bakobwa cyangwa se abakobwa oya biterwa n'umubano umuntu afitanye n'Imana iyo umubano ujegajega nyine ushobora gutinya ukagira ubwoba ukavuga uti nintagaragaza ibindimo hari ngira ngo ndi bumubure cyangwa ariko kuko uba ufite ijambo wavuganye n'Imana uratuza nyine uzi ko nta bantu biri bujye kuba bifite nyine yego reka tugaruke muri urwo rugendo harimo abavuga ati twebwe byahise byikora ubukwe buraba mwebwe mwa muri uko kurambagizanya muri iyo fiance imwe yamazemo igihe kingana gute ntekereza ko ari umwaka n'amezi abiri ndi umuntu utarakunda fiance ndende kubera ko bari barambeshe abasore b'inshuti zanjye barambwiye ngo muri fiance nta ukizwa biragoye ko murambagizanya igihe kirekire ngo musoze fiance mutarasambana cyangwa mutarasomana byibuze noneho nari umuvugabutumwa ntatinya ukuntu nzica ubuhamya ndavuga nzakora fiance nto ishoboka ariko natunguwe nyine nuko yabaye ndende si ikibazo cy'amikoro gusa nuko hagenda haba ibindi muri famiye ya habi yabo haba twebwe bikagenda bituma twegezayo dukora fiance ariko kuri njye ndabishimira Imana ko yabaye ndende kuko ububonye igihe cyiza cyo kwiga ingeso za mugenzi wawe ukamenya izihinduka n'izidahinduka ibyo uzihanganira ibyo uzamufasha ibyo azagufasha ibyo byose ni ibintu umuntu amenyera muri fiance ye rero numva yaramaze umwaka n'amezi abiri muri fiance ye iyo myaka uwo mwaka n'amezi angana gutyo niyo watekereza ko bizamara oya ntabwo nigeze ntekereza ngo fiance izamara igihe kingana gutya ahubwo njyewe nari nagiraga ikibazo kigiye gukurikiraho mbonye aje nahitaga nibaza none ni iki gikurikiraho ubwaje haga noneho hageze ko mbivuga iwacu nabyo bikantera ubwoba nkabwa none si iwacu bazabyemera se bizamera bite ese abashuti banjye barabifata bite nkaguma muri iyo stress ingana gutyo ariko sinatekereza ngo ese bizatinda bizihuta numvaga ibyo ngibyo rwose nta bindimo nta byari bindimo numvaga ko mbega icyizere nagiriraga Imana numvaga ibintu byose biri planned numvaga ibintu byose kandi bigomba gukurikirana nk'uko Imana yabiteguye wowe iyo fiance ntiwari ufite ubwoba reka da nta kibazo nari mfite ko nari nzi ko ari umukristo numvaga nta kibazo nagirana nawe numvaga nta n'ibyaha twakora twese twari abavugabutumwa nta kibazo numvaga gihari na kimwe kandi yari fiance irimo amahoro menshi cyane amahoro menshi niba ari amahoro wabonaga za ngeso urumva we yaravuga ati mbanze ndebe ingeso ndebe n'imico menye niba hari ibyo nzamufasha we uri kuvuga ngo amahoro natekereza yuko utabonye umwanya wo kubyigaho cyane ukurikije amahoro wari ubifitiye ntabwo nta kibazo natekerezaga ngo mvuge ngo se yaba ari umupagani oya nabonaga ari umukozi w'Imana kandi nanjye ndi umukozi w'Imana ntabwo natekereza ngo hari ikibazo cyavuka kandi iyo abantu bakundana hari n'igihe habaho no gukumburana iyo nabaga mukumbuye naramuhamagaraga nawe akampamagara hari igihe n'igihe namwegzijaga rwose ni mu rugo uze unsure akabyanga akambwira ngo hoya nkiyose kubera icyo abari kubyanga ntiyari gusobanuriye yarabimbwiye yarabimbwiye ati tugomba kwirinda tukitwara neza kuko urabona ko turi abakozi b'Imana uyu munsi hari abantu badukurikiye b'abakozi b'Imana nabo bakiri muri icyo kigero bari no muri urwo rugendo kuki wangaga kumusura impamvu ntabwo kwari kwanga kumusura ahubwo kwari kurinda ubuhamya yari umuvugabutumwa nanjye narundi kandi tuzwi rero iyo umuhungu n'umukobwa ninde uciye aha ni runaka na runaka ninde basanze munsi y'itara ryazimye ni runaka na runaka byica ubuhamya nubwo ntashaka mwaba mwakoze nubwo mwaba ari ukuganira gusa
kuguhora mukururana bizana ubuhamya bwiza bubi ku bantu batari babakozi. Rero tugomba kwerera imbuto abandi. Twarinze twerekanwa nta muntu azi ko dukundana. Ubukwe fiancée yacu yabaye mu ibanga rikarishe. Harimo n'abantu bateye uko nguko abadashaka kumenyekanisha amakuru ye. We ntibyakubangamiraga wumva wabi birakunejeje ni na byiza wumva ko n'inshuti zawe zagakwiye kumenya? Nyine nabaga mfite inshuti nkababwira. Nari mfite abakobwa babiri banjye b'inshuti niba nabwiye. Usibye umwe wambuyemo ariko nabwo ntabwo byari bikabije cyane. Abibwira izindi nshuti nawe byamunaniye kubibika kuko guhuza abavugabutumwa babiri bose basa naho bazwi yari inkuru inshyushyu urebye. Kubabona mwese nyine muri abavugabutumwa ntiwabitekereje ati twese ko turi abavugabutumwa bizagenda bite? Hoye ahubwo byari byiza cyane kuko nasenze nsaba umuvugabutumwa numvaga nshaka umukozi w'Imana muntu tuzakorana umurimo kandi utazambangamira nanjye kuko nakundaga kuvuga ubutumwa ndi umukobwa. Ahubwo nti rero umugabo uzanyorohereza namubwira nti ngiye mu ivugabutumwa ntagire ikibazo numvaga ari we nshaka. Uyu munsi 16 irashize mariage ibaye. Mariage ni ikindi kintu gikomeye cyane. Mariage ni indi ntambwe ikomeye. Tugaruke mu rugo, ubukwe burabaye, ntituvuze iby'ubuhamya bw'ubukwe, ubwo nabyo ni ubundi buhamya burebure. Ariko wasanze imico watekerezaga ari wabonye kuri we? Njye twabanye ibintu byinshi mbizi kuri we. Niba hari ikintu nzi, nzi gusoma hagati y'imirongo. mu rukundo rwinshi iyo umuhungu n'umukobwa bakundana biba ari 5% ariko iyo utamenye gusoma hagati y'imirongo akenshi reka nguhe nk'urugero rumwe. Niba umuntu umuvuganye saa mbiri akaza saa tanu muri fiancée utekereza ko nimubana aribwo azaza saa mbiri ahubwo azajya zo saa sita cyangwa zirenga? Haba asigaye kwiga kumenya ngo ibi ndabijera gute. Birahinduka ntibihinduka, ni ibintu biri niba arakara akwiye kumenya ngo ararakara kugera he. Niba ari umuntu yitonda ni kamere ye cyangwa yitonda kubera iki? Muri urwo rukundo muri iyo fiancée ugomba kumenya gusoma hagati y'iyo mirongo. Rero njyewe nta bintu byinshi byantunguye kuri we, ibyinshi nari mbizi. Kuri wowe byari bimeze bite? Ibyo wari utegereje wasanze nta bindi utabonye muri cya gihe? Njyewe hari ibyantunguye kuko nasanze ari umunyamibabaro. Nasanze ari umuntu ufite imibabaro. Njye nsa naho narindi nko mu gicuku hari sinarinzi biriho pe sinarinzi biriho kandi biranantungura cyane kuko hari nk'igihe nashaka nko kumuha nka romarke nanakaze ahubwo nkasanga ahubwo ndabyishe cyane nkasanga ndabyishe kandi si byo nashakaga. Birangora rero byarangoye ariko biza kugera igihe nyine ndabimenya. Iyo mibabaro ni nacyo kintu nashaka ko tuganira, kumenya ko umuntu mubana ni umunyamibabaro. Ubwo biranaza ko nutwinjiza muri ya ngingo yacu neza. Ese umenye ko umuntu mubana afite iyo mibabaro byabikomere? Pasiteri yavuze ati umuntu ni ukumenya ngo aritonda nta kindi kibazo kibitera. Bihera aho ngaho muri kwa kwigana kuko twasanze ibikomere byinshi abantu banafite barabivanye muri za fiancée, mbere ya fiancée ugasanga umuntu ntiwamumenye neza, noneho bya bikomere mukabibana mukabikurana. Reka duhera aho ngaho, ni gute wamenya ku definition umuntu wawe yuko afite koko iyo mibabaro? Ndahera kwa mama pasteur kuko nibo wabimenye mbere. Nyine usanga ibintu by'ibiganiro nta biba bihari. Araceceka, nta bintu byo guseka, ibintu byo kwishima ngo museke munezerwe. Kandi wowe urabishakaga? Imva da, numvaga nyine ngiye niboneye umuntu tuzajya duseka tugakina. Nsanga siko bimeze. Ahubwo ni uguceceka ntituvuge ubundi, kandi haba no guseka nkabona nabwo ntibipfa gukunda cyane, kandi yajya no kuvuga agahita avuga ibintu
by'imibabaro akagaca imigani ukumva nyine asa n'umuntu yarushye cyane. Ubwo rero ibyo bintu nibyo ubona biranga umuntu w'umunyamiba, ntavuga, nta kimushimisha, nta kimusetsa. Yabutse rwumwe na pasiteri, iyo mibabaro kuki utahisemo guhita uyimubwira, kuki utari waramusobanuriye neza mbere? Mu by'ukuri twaraganiraga, twaganiriye ibintu byinshi, hanyuma buriya teori na pratike ni ibintu bibiri. Iyo umuntu ashobora kukuganiriza ariko utaragera kuri teri ngo umenye umunyamibabaro abaho ate, ni ibintu bibiri bitandukanye. Kubimuganiriza byo twarabiganiraga, ariko ntabwo yari azi neza uburemere. Iyo umuntu atarinjira mu buzima bw'undi, ntabwo ashobora kumenya uburemere bwo gukomereka. Kandi na nyir'ubwite ndavuga uwakomeretse ntabwo aba abizi neza ko akomeretse, kuko ikintu umuntu akoze iminsi 21 gihinduka akamenyero, iyo agikoze iminsi 90 gihinduka ingeso. None tekereza nk'umuntu yakomeretse imyaka 30, uwo muntu wumva aba ameze ate? Aba yarabaye igikomere nyine yuzuye neza. Nawe nyir'ubwite ntaba abizi neza. Hano nari nshatse kuvuga ko hari ubwo bihindura imyitwarire y'umuntu, ukabona umuntu arakara ibintu bidasobanutse cyangwa araceceka, cyangwa se mbese ukabona agiye agira imyitwarire irimo gukomereka, kandi wakumva ni ko ateye, akumva ni bwo buzima, atazi ko ibikomere bigera igihe bikagena imyitwarire y'umuntu, imivugire, imibanire ye n'abandi, ibyo bintu byose bitari byiza. Mama Pasiteri, hari ikintu cyakugoye kuri we kugihindura? Wavuze ngo hari igihe watanga n'amarari marike wana shyizemo n'imbaraga, ibintu byakugoye guhindura kuri we nyine? Ubundi twebwe uko tubanye gutya, iwe ni imfura ngiye ndi bucura. Rero imfura bagira uko bitwara burya, bagira amategeko, bagira gahunda, ni ukuyobora muri bo, ni ukuyobora. Rero urumva ko njyewe kugira ngo abe ari mukuru gutyo, ya mico n'ubundi yari ayifite azayizanye. Umushumba Rutayisenge niwe ukunda kubivuga ngo iyo umuntu ngo aje ngo azazanye byose, azanye byose na kamere zose. Rero no kuba imfura nabyo yari abifite. Hari igihe yashyiragaho amahame akaze akarishye, noneho nanjye nkumva ko kugira ngo nikize ari uguhita nanjye ntanga amaromarike, kandi nanjye nakaze. Ariko simenye umutima ndi gushyiramo ibyo bintu, nkagira ngo ni ibisanzwe. Ubona ngasanga nanjye nongeyemo ikindi gikomere. Kandi iyo uvuga akurura amashusho y'abantu bose bashobora kuba baramugiriye nabi, akajya kompara ati buriya ndabona ari runaka noneho uje, ntabone ko ari njyewe, akabona ko ari nka nyirakuru cya gihe yajyaga amubwira kwa kundi, yari nigiye akaba atari, noneho ndabona uri runaka neza neza. Wahindutse ntabwo ukiri wa wundi. Byarangoye rero aho ngaho, kuko icyo cyari kigoye kugihindura, cyari kigoye kugihindura. Kandi nanjye kugira ngo nzamenye impamvu ibimutera, nanjye simbyumve. Ariko nyuma nyine narabisobanukiwe, nkajya nitonda noneho, nkajya mvuga ibintu neza, ngarega n'Imana ibikuganiriza. Hari n'igihe narotaga nkabona nakaze cyane kwa kundi kwanjye, nkabona bamushyize kuri brancare baramwirukankanye kwa muganga ngo barwaye umutima, kandi biturutse kuri wowe. Noneho ndapfuye, Imana nzajya mbigenza nte? Kuvugana ubukana wakaze ku muntu w'ibikomere ntabwo ari byo usanga uri kubyica, ahubwo aho kubikiza. Pasiteri, wowe wasanze nta bikomere yari afite? Banza ntabyo. Mu by'ukuri nta bintu yahuye nabyo bigoye. Yakuriye mu muryango munini umukunda, ari bucura, nta bikomere yari afite. Kubihuza n'ibyawe rero n'ubwo buzima bwawe, kugira ngo uze kumwiyadapta, urumva we yari ameze nk'uri kugusiga, nawe ukamera nk'usigaye inyuma. Wowe wakoze iki kugira ngo ukore urwo rugendo umushikiye? Kugira ngo urwo rugendo rushoboke, habaye isanamitima. Ndibuka sinzabyibagirwa, twagiye mu nyigisho z'isanamitima, yaranamperekeje, urakoze. Hanyuma batwigisha umutima ukomeretse,
nsanga si ugukomereka gusa ahubwo narashize cyangwa sindiho. Mu by'ukuri turabwira abakurikiye iki kiganiro gukira ibikomere n'agakiza ka kabiri. Yesu yaje kudukiza imvune z'umutima kubera iki yabishizemo, nuko yari azi ko gukomereka bibaho, imibabaro bibiri ikavuga ngo ubwo yabajwe no kugeragezwa bashobora gutabara abageragezwa bose, abasha gutabara abageragezwa bose kuko azi ko bibaho. Twebwe dufite umuco wo kubihisha no kubirenza hejuru, ntige tubirenza higisirimbi n'amazina aremereye dukorera Imana, tukagira ngo ibyo bishobora gukomora umutima ukomeretse, ahubwo tusaba abarokore babarakare. Ntekereza ko rero ngiye cyamfashije nuko nahuye n'ukuri gukiza ibikomere. Yego. Mama Pastor, ndi kumva wowe nta byari bigoranye, ariko tugaruke kuri ba bantu uyu munsi ari ngo uyu munsi ari imiryango ifite ubwo buzima bugoranye, navuga ngo bigoye no kwidefinisa, ntibaba nizi ntibaba nazi n'ibintu babana nabyo, ariko nyuma iyo umuntu aje kubivumbura kwakira na ya mitwaro kugira ngo ndadasharirune, uwo ari kuvuga ati yarafite ibyamukomerekeje akajya yivugira ashyiraho n'amategeko, ariko hari n'undi noneho navuga nabi akanatongana mwebwe wenda nta byabayemo, ariko urabimenya uri umubyeyi uri umudamu akwiye gukora iki umuntu uri kutwumva akabona umuntu babana aba yashaririye, hari igihe kigera agasharira akamererwa nabi, niko nabivuga. Hari igihe mubana mu by'ukuri utazi ibyo ari byo, utazi n'ikimutera kwitwara uko nguko. Rero ibyiza habaho kuganira ukumva ubuzima bwe, ukumva ubuzima bwe mbese ubundi yabaye hate, kuko n'ubundi twebwe muri fiancée yarambwiraga ati hari igihe nagende akambwira urugendo yakoze n'amaguru umva ni runini, maze se buriya byari bimeze gutera, akambwira ko yagiye gutashya ngo kamanuka mu giti akagwa, si ukuvuga ko atari yarambwiye ubuzima yabayeho, ariko icyo gihe ntabyo numvaga, sinumvaga nyine ni bimwe yavugaga bya teori. Iyo ari kubikubwira gutyo mutari bubane nyine ngo ubone ingaruka zabyo, ntabwo umenye uburemere bwabyo. Ariko tumaze kubana noneho kubihuza byatewe n'isanamitima, ayo mahugurwa y'isanamitima nibwo nabihuje ndavuga okay, none bya bintu yabayemo nibyo byatumye amera kuriye. Rero hari igihe mubana utazi impamvu ameze gutyo kandi nibyo birushya mu buzima, bati si kubera iki abameze kuriya, ariko bisaba ngo ucukumbure noneho umenye se yabaye hate, ababyeyi be bari babanye bate, ese ni kangahe yaraye hanze, bamuraje hanze kangahe, niba yarezwe na mukase yamukubitaga inshuro zingahe ku munsi, yaramugaburiraga, ese yamuhaga ibiryo bimeze bite, byari bimeze ukamenya ubuzima bwe. Hari igihe rero usanga iyo yarashize yarashize mu by'ukuri atarigeze akundwa na rimwe, nk'ubwo njyewe nashangwa nkunde nyine ateteshe kandi musoke kandi ntabyo yigeze ntabyo azi, namusabaga ibintu adafite, niyo mpamvu mbega usanga kenshi habagaho n'utwo tuntu twa konflit, ko nashakaga ibintu kandi nta biriyo. Rero hari igihe ubana n'umuntu ukamusaba ibyo adafite ugashaka ngo aguhereze ibintu atahawe, niyo mpamvu usanga reponse ntabwo uhabwa cya kindi, ahubwo reponse uhabwa umujinya cyangwa guceceka utavuga. Hari famiye nzi umwana ahora yegzija papa ngo naseke, ahubwo ati papa ngiye guhagarara hano hanyuma uze umuhobere, ari umwana wibwira papa none akashangwa muhobere amuterure baseke kandi ntabirimo, ntawamuteruye ntawamusekeye nta, ariko se nyine kuko yiziho icyo kibazo agahita yoroha akemera. Rero ni muri famiye bisaba kumenyana, niba ntawamuteruye biragoye ngo azaguterure nawe ntibyoroshye, niba ntawamusekeye ngo amusetse ngo tungo dutere blague duseke ntabyo yabayemo ntibikunda, bisaba rero ngo umaze kubimenya umenye noneho kugomba koroshya, ugomba koroshya ugatwara gakeya ntumusaba ibintu byinshi, ahubwo ukagira umwete wo kubitanga, nibwo bimera neza. Turi kumwe na pasiteri ariko
turagaruka ku bagabo, urumva nawe niko wari umeze, wahitaga uhurizamo no guceceka. Umugabo cyangwa n'undi muntu navuga mu bagabo, abasore, iyo akomeretse nibwo yaba ari muri famiye cyangwa se ahita avuga ati nta muntu uvuga byose atimena, sinaba nk'abagore sinavuga. Iyo silence yanyu hari umudamu utwumva yayihandoringa te kugira ngo we hari n'umuntu ejo ndaduhaye icyifuzo arabaye ati njye rwose ngerageza no kumubaza ahubwo ntanavuga. Hari ikiganiro cy'umuryango nkora ngerageza no kumubaza we ntanavuga, ati ubwo mwebwe abaganira mwagize amahirwe uwanjye we ntanavuga. Iyo silence yanyu navuga y'abagabo hari abadamu baba bafite icyo cyifuzo yayihandoringa gute, urumva nawe kandi niko byari bimeze. Ni reka dusubire muri fiançaye. Navuze ubukwe be gufata ubukwe nko kwambara ikanzu y'umweru. Nk'ubukwe nk'umunsi mukuru kuwa gatandatu, kumva ko nawe ugiye iwawe. Urugo ntabwo ari cyo gisobanuro. Ahubwo no kubanza kumenya ngo ni iki kinjyanye, ni iki nzakora. Nuwuhe murimo nzakora ko tugiye kubana. Ntekereza ko umugore aramutse agiye yarabyiteguye ibyo. Ubwo ni ukuvuga ngo agategura ibishingiranwa by'uburyo bubiri. Agategura ibishingiranwa bisanzwe ariko agategura n'umutima kuzahindura ikibi cyiza. Agezeyo byamworohera. Kuko uyu muntu uceceka, uyu muntu utavuga, nta abafite ahandi hantu wakanda bigakunda. Ashobora kuba yarabuze affection uyimuhaye yavuga. Nk'ubureka nguye nk'urugero. Ngewe ndi yego nacecekaga nari nkomeretse ariko wenda nakunda indabyo. Sibyo? No kuvuga ko ubwiye ukanzanira ururabyo uwo munsi navuga. Uwo munsi navuga ni wano nari mfite intege no ndazikunda ku kigero kiri hejuru. Umudamu rero aramutse amenye gutegura ibirori ndonga gategura ikirere cyiza cyo kuganiriramo ibyo bintu byashoboka. Ikibazo kibaho ni iki, abadamu bagenda agenda ategereje guhabwa gusa, ategereje guhabwa nta kintu ategereje azatanga. Hari n'ukuntu rimwe na rimwe bibesha agatekereza ko kuko yashashe yatetse ibyo ni serivisi n'umukozi yayikora ni ibintu bisanzwe rwose. Ahubwo no kwibaza ngo niki nzafasha uyu mutima. Ikintu cyose ukoze ugahakikisha ko wakoze mu bice bitatu: umwuka, amarangamutima n'umubiri. Ni ukuvuga ngo niba ususa icyayi ugahakikisha ko kiri bukore muri bya bice bitatu. Niba usuka icyayi umuntu ugahita ugenda ntumurebye mu maso, nta gasurire, nanga ibyo bintu ntantu biri bukore mu by'ukuri. Banza kwibaza ngo ni gute ndi butegure imeza, ni gute ndi bumuhe ikaze, uyu muntu yakomeretse ni gute namuzana buhoro kugeza igihe ashobora kuvuga. Rero ntekereza ko abo badamu ufite umugore ameze atyo cyangwa umugabo ameze atyo ukwiye kureba ukuntu wakwiga kumenya hafite intege nke aho wakwinjirira. Ni kakunda, ni kiyanga, ni gute nategura ikiresho kuganiriramo, ni gute ibyo nkora bikora muri bya bice bitatu bigize umuntu hanyuma yakira. Hari ugira gutya akahita anacika intege akavuga ati njyewe sundi ntajya namvugisha nk'uko abivuga, hakavukamo icyo twakwita inkuru. Uramvugisha se ndabo ku kazi, uramvugisha se ndi runaka, uramvugisha se mawe zamvuko. Tunamenyeranyeho nk'abanyarwanda, nk'abantu b'iwacu muri East Africa, tujya burya hari ibintu tujya guhuriraho. Kandi rimwe na rimwe zituruka kuri bamwe bw'abadamu. Inkuru rimwe na rimwe arakomeretse ntiwanabimenye, none uzanyemo n'ibindi by'inkuru kubera ko wabonye ko umuti wawe ubuze. Izo nkuru bazihandoringa bwatebo abadamu. Nyine ikibazo ni ukugira inzira imwe yonyine idahinduka. Ukavuga ati ubwo njya mu mujyi ndanyura mu gatenga, nta yindi nzira ihari. Nicyo kibazo. Kandi kujya mu mujyi hari inzira nyinshi. Unyuze hano hepfo, twebwe ngubu turi mu gatenga. Unyuze kwa Gitwaza wagera mu mujyi. Unyuze Sonatube wagera mu mujyi. Ni inzira nyinshi. Ikibazo rero abadamu bagira, uba ufite inzira imwe yonyine. Ukavuga uti ni nzajya mvugira hejuru nibwo azumva. Ukajya uvugira hejuru noneho agafunga burundu. Noneho ukibwira ko ariko uzajya ubigenza udahindura, ntago ari byo.
ahubwo urabireka ibyo byo kuvugira hejuru bireke uzane indi nzira none uzane y'amahoro uzane yo guseka urebe ko nabyo byemera nibitemera shaka ukundi kuntu bigenza yendo cyinjiramo inkuru inkuru nuko aba yarakajwe na comportement y'uwo muntu kuko yagerageje inzira zose biranga noneho rero nawe yarakaye yarakajwe nuko byanze yarakajwe nuko mugenzi we nawe ntacyo abikoraho ni umujinya wo mu mutima abafite utuma asohora ibintu bimeze nabi ariko bitewe cyane cyane niko sarye niwe utaramenye ahagomba guca kugira ngo abashe uwo muntu tukira aho ngaho kuri wowe communication yawe na pasteur byabaga byoroshye muri cyo gihe mutaramara kwidefinisiyo ngo amenye uko amerewe communication familiale kwa kundi uri buze kumuganiriza bisanzwe hakanazamo na bya byifuzo by'umuryango n'ibindi biba bigoye ntabwo umenya procedure uri bukoreshe biba bigoye hari gihe uvuga kenshi bavuga ngo bagabo ntibavuga akajya yikiriza gusa ukavuga uti buriya ngiye kumubwira yenda ntiwanabiteguye ugatangira ati burya rero bimeze uko nguko ati hanyuma bimeze uko yego hanyuma ugatana yego yonyine ibyo rero ukahita wumva ka kantu nyine kurakara kajemo biba bigoye iyo utarasobanukirwa umuntu neza iyo utaramenya n'impamvu ibimutera ariko ntibivuga ko iyi inzira yamukugeza aho idahari ibihari ahubwo iba yakuyobeye kandi iyo ikuyobeye ntabwo bivuga ngo hita urakara hituza n'inkuru komeza umusomere nabwo uri kongeramo ibindi bikomere ahubwo ibyiza wowe va mu buswa ushakisha inzira ushakisha ukuntu wamenye ukuntu umushyikira nk'uko nguko niba akunda ibintu runaka banza abari byo uzana hanyuma ubona uvuga icyifuzo cyawe none bya bintu akunda nta n'ibihari nta n'ibyo ajya abona hanyuma kandi ngo urashaka ko muvugana ntabwo bikunda hari n'utabimenya kubera ko nyine batabonye uko baganira nabyo ugomba kwiyaranja ku buryo ubimenya rega ni ibintu bisaba ubwenge bwinshi ariko bitanagoye bisaba gushakisha ugashyiramo umwete ntusinzire ngo wiryamire tingiye byarananiye oya urakomeza ukagerageza ugacaha ukagerageza n'ubu buryo kenshi abadamu dukunda kuvuga dutunga urutoki kuvuga ngo kandi wowe gutya kandi nibyo byihuta pe wumva aribyo bihise biza ariko sibyo ahubwo burya ubanje ukamushimira ukamuvuga neza aho rero uje neza pasteur creation ya communication hagati muri famille none tunarebe n'uruhare rwayo hari n'abantu batayishobora nyine iyo communication uruhare yagira muri kwa gukemura cya kibazo gihari muri kwa kwidentifiya bya bintu bihari kwa kudefinisa bwa buzima abantu banabayemo iyo communication tuyirebe uruhare rwayo mu gukiza ahantu hari ibyo bintu communication ni isomo biga bagakora PhD ntabwo communication wabana n'umuntu utarigeze ukominika ngo yahita akominika uwo munsi murabizi ko abantu bakomerekera ahantu batatu mu muryango muri sosiyete no mu byaremwe umuntu ashobora kuba yavukiye mu muryango udakominika ntiyigeze abona papa na mama bakina ntiyigeze abona baganira ntibigeze baganiriza abana none umuntu arongo afite imyaka 30 ubwo uragira ngo akominike gute cyangwa se yakoze akazi bamuha amategeko atemerewe gutanga igitekerezo ahubwo yegisekita gusa ibyo bamubwiye utekereza ko uwo muntu azaba akominika gute si umwana mubi yego arakijijwe cyangwa aranagukunda ariko umuntu atanga icyo yahawe uko niko kuri rero ntekereza ko iyo ubanye n'umuntu udakominika ugomba kubanza kumufasha byibuze akamenya ko gukominika ari byiza kandi ibyo ntibiba mu mwaka umwe ntabwo biba mu munsi umwe ntabwo biba mu mwaka umwe ni urugendo rw'ubuzima biba bisa nk'aho mbese iyo umuntu yubatse urugo ni faze ya kabiri y'ubuzima ugomba ni ukwiga kubaho ubundi bushasha ibyo rero musanganye ibikomere harimo communication itari nk'ubu iyo urebye mu bintu bisenya ingo
ku kigero cha mirongo nka 50%. Harimo communication. Iyo communication sex ntiyashoboka mutakomunitse. Mutaganira umutungo ntibyakunda. Ntawamenya ubuzima bwa mugenzi we mutakomunikasiyo ikubiyemo ibintu byose. Iyo rero communication itagenda neza nyine ibintu byose birapfa. Ntekereza ko yisanze mugenzi wa adakomunika ahubwo ukwiye kumufasha kugira ngo abanze kumenya ubwiza bwo gukomunika. Hanyuma nanone navuze ngo ibintu umuntu akora akiga imyaka myinshi amara mu ishuri ntabwo wabimwigisha umunsi umwe. Ukwiye kubanza kumuha amasomo make make ugahera ku tuntu duke duke. Nk'ubu reka nguhe urugero. Ngewe nta mikino nagiraga naseka ari uko nibagiwe nabwo nabikora nkumva nkoze ikosa kuko nta kintu cyiza wabonye niyo yasekaga numvaga ntazi ibyo akoze kuko nta kintu cyiza gisekeje nigeze mbona ndi umuntu yakuze ameze gutyo umuntu ameze gutyo rero ugahita umutangiriza kuguseka ahubwo hari ahantu henshi aba yarapfiriye buriya iyo umwana akina atoba utwondo yubaka inzu akora imodoka hari ahantu n'icyo gihe impano ze zigaragaza biba bisaba ngo umufashe ahubwo umuhe uburere ukurikije impano afite hanyuma yige icyo akunda azakora ibyo akunda ni ku bwenge burushaho kurambuka niba umwana we yarasigaye kugutoba utwondo hanyuma mukabana afite imyaka 30 yarahasigaye utekereza ko azaba ameze ate wumve uwo mworero urimo hagati ukungana utekereze umuntu yenda cya gihe umwana arira ugamukubita ukambwira ngo sinumva uvuga amarangamutima ye agahita yifunga kera azajya avuga ati ngewe sinishima kandi simbabara ukajya wibaza niba akoze mu giti ni uko cya gihe yacecekeshejwe agacecekera rimwe burundu muri ya nyigo ukora muri fiyansaye ni byiza nyine ko wiga no kumenya ni he yasigaye nk'ubu hari igihe umuntu ajya kwiyarurira ukabona mwese mukaze mukareba hasi ukibaza nibwo bwa mbere abonye ibiryo nyine icyo gihe yarahasigaye yenda yabonye imfashabere idahagije yaronka ntahage nigeze kubona umumama yonsa umwana imitsi ya hano igahita ihaguruka kubera yabuze icyo akururamo ntiyabonye imfashabere ihagije muri adolescence cya gihe umwana agaruka ku gukunda kujya kuryama ntiyabibonye wowe ugahita murakarira ni wowe ufite ikibazo rero ntekereza ko communication ihagazeho ibintu byose ariko ni ukwibaza ngo nihe byapfiriye ntabwo ngewe nkunda umupira w'amaguru ariko abawukunda bavuga ko aho umupira urengeye niho bawurengura byabaga bimeze bite yavuze ati yabonaga atazi ibyo urimo nyine mu by'ukuri bwa mbere niwe numva nyiryo jambo ko umuntu ashobora guseka yabyibagiwe njye nari nzi ko umuntu aseka gusa nyine akaba asetse ariko byamfashe umwanya wo kubitekerezaho pe umuntu aseka yibagiwe ni ukuvuga ngo kuri we guseka ni bibi noneho yakwibuka ko yari yibagiwe agahita akupa rero njye numvaga ari umuntu tuzajya dusekana tugaseka hanyuma nsanze yaseka yibagiwe urumva byarangoye ni nko kuva mu mwanya umwe ukimukira mu wundi mwanya ese by'isanamitima wari ubiziho wari ubifiteho amakuru oya nabimenye bwa mbere icyo gihe twagiye n'ubundi mu mahugurwa y'isanamitima uyu munsi mufite abana bangahe dufite abana babiri ntabwo wari ufite cyangwa se nta nubwo ujya ugira yuko bishobora kuba byaragiye n'umwana ntabwo byari kubura kuko nageze mu rugo nyine mpita nsama kandi urumva iyo umudamu atwite asangira amarangamutima n'umwana uko umeze niko umwana aba ameze rero uko byananiye kubyitwaramo twarabisangiye n'umwana umwana wa mbere w'imfura twarabisangiye n'ukuri mugiye mubonaho karakteri zacu avutse yarize imyaka ibiri kubera ko nanjye uko kuntu nari meze nyine iyo nabonaga ntamwumva nariheraga nyine nanjye nkarira kandi ntwite
ubu nibwo mvuga nti ni ukuganiriza abakobwa nk'agati muramenye mu gihe muzaba mwubatse ingo zanyu nutwita uzirinde cyane uzagerageza uburyo bwose ukomeze uri muri modu nziza ni useke unezerwe ubyine kuko usangira n'umwana rero umwana wa mbere byabaye ikibazo ariko kidakabije kidakabije urebye nta kibazo afite ubu ngubu ariko nuko twabigaruye nuko twabigaruye ariko ubwo buzima twabayeho nyine nko mu kwezi kwa mbere mezi abiri gutyo atatu ane nari ntarabyumva rero nanjye nkitwara nabi nkitwara nabi kandi nawe akabibona ko ntari kwitwara neza akampugura ariko njye simbone ko ari ukumpugura by'urukundo nkabona ahubwo ko atanyumva kuki atanyumva kubishimangira gutyo rero bishobora kugira ingaruka ku mwana bivuga rero yuko cyangwa se pasta umuntu abyumvise yavuga ngo ibikomere birahererekanwa mu miryango si uguhererekanwa biba umuntu abiraga igisekuru ni ukuvuga ko iyo wakomeretse uzabiha umwana wawe nawe azabiha umwana we nawe azabiha umwana we bizaba uruhererekane rw'ibisekuru niyo mpamvu gukira ari ikintu cy'ingenzi abantu si bari kutwumva barakuriye muri iyo miryango bakuriye mu miryango irwana bakuriye mu miryango ishwana ku kigero gikomeye bahita agira ubwoba bakavuga ati ubwo nzubaka urugo bikunde kubaka urugo birakunda ntekereza ko si n'ugutekereza niko kuri kuba muri Yesu n'amahirwe ya kabiri ni ukuvuga ko Yesu ashobora gukosora ibintu byose waburiye mu muryango ubundi iyo impamvu Imana yashyizeho umuryango ni ukugira ngo abantu bahigire kubaha Imana bahabonere urukundo agaciro kubahwa kwigirira icyizere kubaho udafite ubwoba bw'ejo hazaza kumenya identite yawe inkomoko ibyo bintu byose biba mu muryango hanyuma iyo umuntu yabibuze rero bisaba ngo afate ikindi gisekuru cya kabiri Bibiliya avuga muri Petero ngo mwebweho muri ishyanga ryera muri abantu Imana yaronse muri itorero n'abantu bashyizwe ku ruhande aho hantu iyo hageze ukaba umukristo mwiza pano umunyedini ukaba umukristo mwiza ugera ku rwego rwo kwera imbuto ushobora kubona urukundo ibyishimo amahoro kugwa neza kwihangana uba wubatse neza ku kigero wakagombye kuba ufite nk'ibyo wagomba kubonera mu muryango rero ikintu kibabaje ni uko abantu bashobora kubakira gusa ku mahame y'isi asanzwe hari n'abigisha kanseringi akaba ari bo divorce akaba ari bo bubaka nabi kubera ni umukansara mwiza yakugira inama ariko si ubuzima bwe si bwo buzima bwe icyo Yesu amara ni uko abikwinjizamo bigahinduka ubuzima noneho ukabasha gukunda ukabasha kwihangana ukagira ibyishimo ibirebire biradusaba kwakira agakiza kuzuye agakiza ibyaha indwara ibikomere n'imivumo umuntu akabohoka mu buryo bukwiriye icyo gihe ntabwo uzaraga igisekuru ngo ukirage mu ruhu Pastor iyo uyu munsi muri mu bantu bakora ibikorwa cyane mufasha imiryango muri ibyo bintu ubona muri ino minsi ibintu bibangamiye imiryango ari ibiki watunga urutoki ukavuga ati ibi n'ibi n'ibi abantu bakwiye kubyitondera kuko birabangamye mu miryango ubungubu habayeho naho ikizamini gikomeye ahubwo mu muryango kubera iyi gahunda yaguma mu rugo byasabye ko umugabo n'umugore babirirwana mu rugo rero abantu batabizi bya bikomere nyine umuntu arabyirirwana aho mu rugo kandi icyo nshaka nanone kuvuga ni uko umuntu ntabwo ari abagabo gusa bonyine bakomereka n'abadamu baba barakomeretse yarabayeho nyine ubuzima bugoye nawe akeneye umuhumuriza akeneye umubwira neza ariko ugasanga buri wese afite ibye bikomere ntibumvikane umwe agashaka ko undi amwumva muri uko kwirirwana rero umwe azanye ibye bikomere n'undi akazana ibye ugasanga birananiranye ugasanga ntibyoroshye kuko birirwana kubera ko ntibarasobanukirwa ntibaramenya ko ikibitera ari ibikomere nyine bafite cyangwa se ari ubuzima bubi bagiye babamo ikibangamye rero ni ukutabimenya ni ukutamenya yuko hari impamvu y'amakimbirane yenda bishobora kuba ari ibikomere byabo ikindi kibangama ni uko badashobora kumenya ko ari ingeso bafite kuko hari igihe umuntu agira ingeso
kandi ntiyemere nuko ayifite cyo ni ikibazo gikomeye kandi ntiyemere no kuyihindura ugasanga niba agira amahane ntabwo abyiziho nta nubwo abyemera niba agira umujinya ntabizi nta nubwo abyemera cyangwa se akaba afite ingeso yo guca inyuma mugenzi we akaba kandi abizi abikora ku bushake hari n'abwo bwabitangaza rwose akabwira mugenzi ati mfite sheri akanamuhamagara kuri telefone bari kumwe kandi ari abakristo sinzi niba navuga ko ari abakristo n'abantu basenga akavuga ati dore nguyu akanamumwereka akavuga ati sinisenye mbigenze ariko biba ari ingeso hari n'ubihisha akabitwikira ariko mugenzi we akaba abizi ibyo byose ni ibintu biba bibangamye mu rugo hariho n'ikindi kibangama ikintu cyo gufuha ugasanga umwe arafuhira mugenzi we mu buryo bukomeye akaba yanamubuza no kujya ku kazi akavuga ati nujyayo urajya muri ba bagabo bawe guma aha ngaha akamubohera mu rugo akaba atajya ku isoko akaba atajya ku kazi icyo nacyo ugasanga kirabangamye mu muryango pe kirabangamye ariko ibyo byose iyo umuntu abishyiriye Yesu kubisengera birahinduka iyo urebye uyu munsi divorce zariyongereye mu Rwanda zivugwa kuko nizitavugwa ni nyinshi izo twabonye nizavuzwe nyine zagiye no mu nkiko ariko hari n'izitajya mu nkiko ibyo birahari ahubwo pasti iyo urebye uyu munsi ubona hazazaho umuryango hameze gute nkawe ubirebera hafi maze imyaka icumi nkora ku muryango mu by'ukuri ntabwo nakwizeza ko aho tujya ari heza reka ntange urugero ruri hafi 2018 ingo zasabye gatanya zari 1,000,000 ariko 2019 zabaye 800,000 hafi 900,000 urumva ko iyo mibare irikubye ku kigero giteye ubwoba kandi izo nizo zagiye mu rukiko ntekereza ko izagiye zitagiye mu rukiko zishobora zikubye izo inshuro nyinshi reka dufatire ku bihugu biteye imbere ibihugu biteye imbere iyo ingo icumi zubatswe hafi 8 zose zirasenyuka urumva ko ahazaza aho umuryango hagenda haba habi kandi n'ahantu umuryango ni institution y'imana n'ahantu umuntu abayobozi beza b'igihugu bava mu muryango abashumba beza bava mu muryango abantu bose abazuba ku muryango ejo hazaza bava mu muryango nanone n'ahantu satani yarashe ahantu h'ingenzi kandi ikibabaje ubona nta bantu benshi biteguye gutanga ikiguzi kugira ngo baramire umuryango ubwo ndavuga nk'abanyamatorero urebye nk'amatorero mu gihugu uko angana buri torero ryose rihagurukiye kwigisha abakristo bayo ntibabe abasenga gusa nk'uko madamu yabivuze ahubwo bakaba abantu bahindutse ukageza umuryango ku rwego bashobora guhinduka utekereza ko igihugu kitaba cyubatse neza ivamo abantu beza bazubaka ejo hazaza ariko ubona akenshi tutabishyiramo imbaraga tutazi ko ariho hantu satani arimo kurasa mu buryo bukomeye rero ntekereza ko ngewe ntabwo navuga ngo ejo hazaza h'umuryango ni heza ariko amahirwe ya kabiri nuko twese duhagurukiye rimwe buri wese akabigiramo uruhare niba wawubatse neza ugafasha abaturanyi nta muntu udafite inshuti zirenze nka 50 amakupure nka 50 bazinanye byibuze ukita kuri mugenzi wawe twaramira umuryango bigashoboka ngibyo rero ibyo umuryango twaganira ariko tuvangamo n'inkuru y'urukundo kwa pasiteri Desire ndetse na mama Ada hanyuma uyu munsi turi kuvuga nawe uri pasiteri wabaye pasiteri ryari nabaye pasiteri muri 2007 tariki 29 z'ukwa karindwi mama pasiteri umunsi akubwira ko habanza kuba proposition bakamubwira ati turifuza ko wadufasha umurimo muri ubu buryo akubwira ko agiye kuba pasiteri wabyakiriye bite umuntu umenyereye ucecetse utavuga byinshi wabyakiriye gute kuri wowe nabyakiriye neza kuko uko guceceka ntaho bihurira n'ivugabutumwa ivugabutumwa ni impano iba iri mu muntu kandi ikora mu gihe cyagenwe nta makenga wari ufite kuri pastorale yiwe oya ntayo kuko ni impano kandi nari nsanzwe muziho ubuhanga bwo kuvuga ubutumwa
kuba pasiteri ahubwo nabonaga byari byaratinze. Kuri uyu munsi nawe ni mwarimu no rugo rwo navuga ngo ni famille pastorale. Uyu ajya kuba mwarimu we byari bimeze bite kuri we pasiteri? Kuri njye umva byatangiye kera mu by'ukuri twabanye ari umuvugabutumwa ubwiriza uyobora amahuriro y'abasenga muri kaminuza aho yigaga yari umuntu umuvugabutumwa uzwi rero kuba mwarimu byari umurimo ukomerejeho ntabwo cyari ikintu gisha ashobora kuba yarantanze nk'amezi nkangahe mu murimo hanyuma nzamusangayo urumva ko ni urugo rwitabye Imana twitabye Imana turayikorera kuri nawe wanambwiye ngo naramushishikarije kujya kuba mwarimu numvaga reka mu by'ukuri abadukurikiye reka mbabwire ko ikintu cyiza wakora ukazari ndupfa utishujije mu gukorera Imana gusa rero guserva ubwami bw'Imana numva nicyo kintu cyiza mu isi wakora twibwire ko umuryango wacu wahisemo guserva ubwami bw'Imana twumva ari ikintu cy'ingenzi kandi biratunejeje turimo turasoza ariko muri imyaka 16 ni ibintu de specialité wamubonyeho uhora uzirikana nibihe mbona ari umunyabwenge afite ubwenge bwinshi mbona ni ubwenge bw'Imana kandi ni ubwenge bw'Imana azi gushishoza aritonda mu gufata ibyemezo kandi ni umuntu mwiza hari igihe umuntu yabwa ati kubivuga kuko ari umugabo wawe ariko by'ukuri ndabishimira Imana ntagahubuka afite ibintu afite ubwenge nicyo mbonamo cy'ingenzi kuruta ibindi kandi iyo umuntu afite ubwenge yabikubiyemo ibintu byinshi akabazo k'amatsiko azwi n'abantu benshi agira abantu benshi bamushaka agira amarandevu menshi ubyakira uteho hari ikintu Imana yakoze mu mutima wanjye kandi njya nkibonaho kandi nkumva ngishimiye Imana by'ukuri ibikorwa akora nta kintu bimbangamiraho na kimwe niyo abantu baje bamusanga bamukeneye nta kibazo ngira numva ntuje mu mutima abamubwira ko bamukunda ni ukuri pe nabwira ngo bakomeze babimubwire nta kibazo kuko ndamuzi ndamuzi neza nzi neza ko abamubwira ko bamukunda cyangwa se abamuhaye impano nzi ko bigarukiraho nta kindi kiba kibyihishe inyuma kandi burya gutekereza neza ni byiza abaza bamusanga mbatekereza neza mba numva ari abantu b'Imana mba numva nta kibi kandi numva bamushakaho ubufasha kandi bakabubona nzi ko afite ibintu byinshi byo guha abantu ntabwo rero nabihagarika naba nanjye ntari gukora umurimo w'Imana rero navuga ngo umuntu wese wakenera pasiteri ni ukuri njye nta kibazo mfite ku bantu pasiteri 16 irashizemo bana ibintu de speciale nkuko nyine yabitubwiye wowe wabonye kuri Madamu Ada ya ni ubwira ngo umuntu yabivuga akabirangiza ni byinshi cyane ariko kimwe nabwira abadukurikiye ko cyane cyane abagabo cyane cyane abasore benda gukora ubukwe ibyiza ko duhindura imyumvire wenda nk'iyo umuntu ari impfubyi abavuga ati nzashaka umukobwa w'impfubyi aba ari we twisungana niwe azaba nyumva ariko njye ntekereza iyo Imana iza kumpa umugore useka ku mibare nk'uko nari meze utekereza ko urwo rugo rwari kuba rumeze rute n'abantu abantu bari kuzajya baza ntibari kuzagira ubaganiriza njye ikintu kimwe mushimira ni uko nyine n'uwariwe niyo abantu bazaga bagasanga ndimo gushimashima ibikomere basanga seko ntagire uvumbura ikibazo gihari kandi ni karite nziza nyine mushimira ikindi nkunda ni ukuntu akunda umurimo w'Imana ni umuvugabutumwa mwiza pe ntangira ubuhamya atari uko ari madamu agira ihishurirwa ni umuntu uganira neza ijambo ry'Imana kandi iyo ukunda ibyo wamfatishije rero ni byinshi aramfasha umurimo turawufatanye imyaka yose twarawufatanyije muri mu rugo uyu munsi rwanyu muri iyo myaka 16 ariko navuga ko mufite n'urundi rugo rwa kabiri
cyitwa Agakiza Ministries. Niba nabyita Agakiza, Agakiza hari agakiza.org, Agakiza abantu nyine bamenya Agakiza, Agakiza Families. Hirya no hino mu gihugu hari Agakiza, ngira ngo nimwe byaturutseho. Nabivuga ko ari family yanyu ya kabiri mwitaho cyane nyuma y'ababana n'iki, ariko n'Agakiza nabyo mubyitaho. Imaze igihe kingana gute bura ibayo? Twatangiye 2011. Yego, nibwo twatangiye ministeri yitwa gushaka no kwizi cazimiye, hanyuma tugiramo departement ya media, niyo yitwa agakiza.org, agakiza tv, long social media zindi. Ni ministeri nk'ubundi nk'uko nabivugaga. Uyu munsi ni iki wishimira muri iyo myaka yose ishize? Uvuga ati byibura nubwo ibibazo bitabura n'iki, ariko byibura uyu munsi nishimira ko byagenzwe. Ya, kimwe mu byo nishimira nuko tumaze imyaka yose dukora amahugurwa ku muryango, dukora kwivuga butumwa, tugakora ku muryango, hubatswe ingo nyinshi. Hubatswe ingo nyinshi, urebye abantu duhura nabo buri cumweru, ndavuga ku mbuga nkoranyambaga, kuduhura dukora isanamitima, ni ikintu cy'ingenzi twishimira. Byazanye impinduka nziza kandi byagejeje ubutumwa bwiza kure. Abantu bararabumvisha ijambo ry'Imana ni benshi cyane. Rero ibyo ni ibintu numva nishimira. Agakiza cyangwa se Seek and Save Humanity Ministries, wifata ute? Ni iki mwishimira mwebwe mamada? Icyo nishimira ni uko twabashije kubikora, ko nibuka ko duhura muri fiyansa yarambwiye umushinga afite, yarambwiye ati ubu ngubu ni ibintu nshaka gukora, dore bimeze uko. Akajya ambwiye ati ngaho binyandikire tubikore. Ariko numvaga nubwo twabyandika numvaga ntazi uko bizaba bimeze. Icyo nishimira rero naho tugeze, inzozi ze ntago zazimye, twarakomeje kandi Imana iradushyigikiye. Abantu benshi batubwira ko biri kubafasha. Ni ikintu cyiza. Burya ni byiza iyo uganiye n'umuntu akavuga ati cya kindi burya cyarakemutse. Mbese biba bimeze nko kwa muganga, umuntu azakubwira ati mfite umutwe, wamuha paracetamol ati nakize. N'ibi dukora nabyo birimo umuti. Birimo umuti, hariho abantu bifasha kandi bakabitubwira. Imana ibahe umugisha bakurikiye iki kiganiro, tugeze ku mwanya wo gusoza. Ngira ngo hari abantu benshi bajya bibaza kuri famiye ya pasiteri, mwumvise ko nabo hari ibintu byabagoye, ntabwo ibintu byose bihora ari mahwi, hari ibigorana, ariko hari n'ibyo Imana ifasha iyo wayegereye ikagufasha, hari ubwenge bw'Imana yagiye ibigisha. Uyu munsi twakwishimira ko muri ya myaka 16 bameze neza nk'uko mwabonye. Ikindi mubazi nyine mugakiza, urumva byose bakomeza kugenda babikora. Turabashimiye, tujye gusaba pasiteri aduheshe umugisha. Abakunzi ba famiye ya pasiteri, ubwo ndatekereza ibibazo ntabajije ubwo mubitwandikire kugira ngo ubutaha tuzabikomerezeho tubibaza. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Reka dusabe pasiteri adusengere. Ariko dushimiye cyane famiye yanyu ko mwaduhaye umwanya. Yego, dushimiye pasiteri Desire. Ntabwo mvuga ntangira umenya ntabivuze neza, ni pasiteri Desire Habyarimana, ni mama Ada Darirene Kiyange, ndayibuka amazina yose. Imana ibahe umugisha. Reka pasiteri adusengere. Data, mu izina rya Yesu tugushimiye uyu mwanya twaganiraga ku bintu bitandukanye bigamije kubaka umuryango no gusana imitima ikomeretse. Basenze kugira ngo abazakurikira ikiganiro vuba cyangwa kera bazahure no gukora kwawe. Imbaraga zawe zisana imitima yakomeretse, abatarakumenya bakumenye nk'umwami n'umukiza, kandi wigishe abantu guhitamo neza kugira ngo ejo hazaza h'igihugu n'itorero hazabe heza. Mu izina rya Kristo Yesu. Amen.